Nubwo muri iki gihe urukundo rwakonje mu bantu, muri iyi nkuru uzasangamo icyo urukundo nyarukundo ari cyo, uko wamenya kwihanganira ibigeragezo bikunda kuba mu rukundo, ndetse no kumenya guhitamo neza umukunzi nyakuri. Iki ni igice cya gatatu, mbahaye ikaze. Mu gice giheruka, Giramata yari yasabye Alan ko yamubera umukunzi, gusa Alan ntiyari yorohewe, yamaze iminsi atagoheka yibaza icyo azasubiza Giramata bikamuyobera, akibaza ari nako yivugisha agira ati: nimwemerera akambera nk'umutesi bizagenda bite? Namwangira se sinaba muvunnye umutima, kandi ari umwana twariranwe ndetse twanaturanye, akaba inshuti y'umuryango. Yatekereza ibyo byose bikamubera urujijo, akomeza guhera muri urwo rujijo. Rimwe mu gihe abandi bari mu mikino bidagadura nyuma y'amasomo, yihererana Piyo kuko ari we inshuti ye ya mbere yizeraga, amutekerereza ibyo Giramata yamusabye. Alan yamubwiye amateka ye na Giramata, amubwira n'ukuntu baturanye ndetse banakuranye, mbese yamubwiye byose ntacyamukinze. Yongeraho ati: ku bwanjye nta ngeso mbi muziho, ariko se yampinduka nk'uko Umutesi yabigenje? Nyuma yo kumutega amatwi yitonze, Piyo yamugiriye inama nk'uko yabimusabye. Yagize ati: Giramata ni umukobwa nabonanye ubupfura budasanzwe, simuziho byinshi, ariko nkurikije ibyo umbwiye nk'uko namubonye, ni umukobwa udasanzwe ndetse ufite imico myiza yihariye. Kuba byonyine yarafashe umwanya akagusaba urukundo, kandi benshi mu bakobwa b'abanyarwandakazi bategereza ko umusore ari we utera iya mbere, sinshidikanya ko agukunda ndetse ko yiyemeje kukomora igikomere cy'urukundo watewe n'Umutesi. Biyongeraho ati: ariko wabanza ukitonda ukareba niba ntacyo umunengaho, kuko nubwo mwakoranye mwari mukiri abana bato, ntuzi niba mu mikurire ye atarahindutse. Hanyuma wabona byose ari sawa, ukabona gufata icyemezo cya kigabo. Alan amushimira inama nziza amugiriye, yiyemeza no kuyikurikiza. Muri iyo minsi igihembwe kigeze hagati, Alan yarwaye malariya araremba ajya mu bitaro. Piyo niwe wari umurwaje, yari arembye ku buryo atamenyaga abaje kumusura. Yazanzamuka akamubwira abaje kumusura cyangwa se abahageze. Yatangajwe no kumva Giramata adasiba kuza kumusura, akamuzanira amafunguro n'imbuto, mu gihe abo yitaga inshuti ze za mbere hari n'abatarigeze bahakandagira. Buhoro buhoro yatangiye koroherwa. Mu gihe cyose yamaze kwa muganga, Giramata ntiyasibaga kumusura, akamuganiriza, akanamufasha kugerageza kurya no kunywa ibyo yabaga yamuzaniye. Yamuzaniraga utuntu twiza tumufasha kugarura imbaraga, dore ko malariya yari yaramuzahaje. Byatumye Alan abona ko Giramata amukunda by'ukuri. Hashize ibyumweru 2 Alan ava mu bitaro. Amaze kuvamo yisunze bagenzi be, cyane cyane Piyo, bamusobanurira ibyo bize arwaye. Nubwo bari barabyize adahari, yahise abyumva ndetse n'ibizamini arabitsinda. Igihembwe kirangiye, iwabo bohereje imodoka yo kumucyura, asaba Giramata ko batahana. Giramata yaramushimiye, dore ko n'imodoka zari zabuze. Mu rugendo bagiye baganira benda kugera ku Kamonyi iwabo wa Giramata, Alan amusezeranya kuzamusura. Yabimubwiye yisekera. Ni nabwo Giramata yarabonye Alan aseka kuva yagera mu rwunge. Giramata byaramushimishije, amubwira ko amutegereje. Bageze ku muhanda ugana iwabo wa Giramata, yasezeye kuri Alan ati: reka ne kubavuna, ahasigaye ndahagenda n'amaguru. Alan na Kamari wari umushoferi w'iwabo bakomeza urugendo berekeza iya Kigali. Mu nzira umushoferi abaza Alan ati: niko sha Alan, uriya mutarutwa nako kiriya gitego mu bakobwa ni inshuti yawe? Alan amusubiza amubwira ko ari ubushuti busanzwe cyane, ko n'imiryango yabo yari iziranye kandi ari inshuti. Kamari yiyamira ari nako amugaye ati: komeza wirangareho, umukobwa nk'uriya bazamugutwara, ngewe nikundiye isura ye nziza itagira uko isa. Byakubitiraho n'iriya mvugo akaburuta bose, ngo izina ni ryo muntu koko, ni Giramata koko. Bakomeje kugenda bamuganiraho barinda bagerayo. Giramata aho ari nawe niko ibitekerezo byari byamubanye byinshi, akibaza impamvu Alan yamubwiye ko azamusura, yakwibuka ukuntu yabimubwiye aseka bikamutera amatsiko kurushaho. Muri icyo kiruhuko Giramata ntiyigeze agira aho ajya na hato kugira ngo Alan naza azahamusange. Umunsi umwe ariko wa kabiri nimugoroba, mama we amutuma ku isoko guhaha. Giramata nk'umwana warezwe ntiyamuhakanira, ariko yumvaga atagira ahantu na hamwe ajya. Akimara kuhava Alan aba arahageze. Yaricaye abaganira na mama wa Giramata mu gihe yari agitegereje ko ko ava ku isoko. Mu byari bimuzanye harimo no kumusabira uruhushya rw'uko yazamuzira mu munsi mukuru we w'amavuko yiteguraga kwizihiza. Yasabye mama we ko binashobotse bazazana, undi nawe amusubiza ko batabyanga, aboneraho kumubaza umunsi uzaberaho. Alan yamusubije ko wagombaga kuba ku cyumweru, ubwo haburaga iminsi ine yonyine. Hashize akanya gato Giramata abaraje, ageze ku irembo abonye imodoka aribwira ati ubu byanze bikunze uyu ni Alan waje. Yabaye nk'umeza amababa, ntirirwa ajya no kubika ibyo yari avuye guhaha, ahubwo ahitira muri salo cyangwa mu ruganiriro kugira ngo asuhuze Alan. Yagiye yibaza uko amuhobera kuko yari amukumbuye cyane bitavugwa. Yatunguwe no gusanga Alan ari kumwe na mama we barahoberana bisanzwe. Mama we abwira Alan ati ubwo Giramata aje reka njyewe njye mu turimo dusanzwe. Giramata si we warose mama we ahava, yibwiraga ko byanze bikunze Alan hari icyo aje kumubwira kidasanzwe, ndetse nuko wenda yaba amufitiye igisubizo cy'urukundo yamusabye. Alan yamubajije amakuru y'ikiruhuko, Giramata amubwira ko ari asanzwe. Bakomeje kuganira ibiganiro bisanzwe, ariko ubona Giramata afite amatsiko menshi. Bigezaho Alan amubwira icyari kimuzanye, ko yaraje kubatumira mu munsi mukuru we w'amavuko. Yongeraho ko mama we yari yamaze kubyemera, ati ndizera ko nawe utazahabura. Giramata ati ahubwo umunsi utinze kugera. Bugorobye Alan arasezera baramuherekeza. Nimugoroba papa wa Giramata atashye ataricara, Giramata yabanje kumusaba uruhushya rwo kujya muri uwo munsi mukuru wa Alan. Papa we nawe ntiyamwangira cyane ko bwari uburyo imiryango yombi yari kubasha kongera guhura no gusabana. Kuva uwo munsi Giramata yatangiye kubarira iminsi ku ntoki umunsi ku wundi, uko umunsi ushize akabara iminsi isigaye ngo ku cyumweru hagere. Ijoro ryo kuwa gatandatu ryo yaraye mu nzozi z'urujijo. Yaraye arota ari kumwe na Alan mu byishimo bidasanzwe, ndetse bambikanye impeta y'urudashira. Ku cyumweru mu gitondo cya kare kare yarabyutse akora imirimo yose kugira ngo ababyeyi be babyuke basanga yarangije bahite bagenda. Arangije utwo turimo nawe ahita atangira kwitunganya. Bahagurutse ku Kamonyi mu masaa 5, bageze iwabo wa Alan mu masaa 6. Basanze imyiteguro igeze kure, dore ko uwo munsi wari umunsi wari watumiwemo abantu benshi n'abanyacyubahiro. Babakiriye neza. Giramata yahise atangira gufasha abateguraga imirimo. Ubwo ariko Alan nta wari uhari, ahubwo yari yagiye gushaka ibikoresho byari byasigaye mu byo bari gukenera mu munsi mukuru. Mu masaa 12 umunsi mukuru wari utangiye, wari ushyushye dore ko wari wiganjemo abasore n'inkumi. Hashize akanya umunsi mukuru utangiye, Migambi ise wa Alan asa amusaba ko yagira icyo abwira abashyitsi bari bicaye aho ngaho. Aterega umaze gukura ugomba kubumenya byose. Alan afata ijambo agira ati bashyitsi basangwa, mbanje kubaha ikaze, mbashimiye ubwitange mwagize bwo kuza kwifatanya nanjye muri uyu munsi mukuru wanjye w'amavuko. Nkaba nujuje imyaka 21. Dukomeze kwishimana kandi buri wese yiyumvemo ko ari imuhira. Murakoze. Abari aho bose bamuha amashyi y'urufaya. Amaze kuvuga ijambo yahise asanga Giramata aho yari yicaye, amusaba ko bajya ahiherereye akagira icyo amubwira. Alan yabanje kumubaza niba hari icyo akeka ku nkuru amufitiye. Giramata amubwira ko ntacyo azi na kimwe, nta n'icyo akeka. Alan aramubwira ati ushobora kuba utapfa kubikeka ariko urabizi, ntiwibuka unsaba ko twakongera umubano, ko binashobotse wambera umwamikazi w'umutima wanjye, ukambera urumuri, ukanyibagiza ibihe bibi nagize cyangwa natewe n'umukunzi gito. Giramata n'amasoni menshi, igitima kidiha ati ndabyibuka. Alan yungamo ati none rero Giramata, igitego nagenewe niyagennye kuduha no kuduhuza no guhuza imitima yuje urukundo, nagiraga ngo nkubwire ko nanjye ngukunda. Giramata akimara kumva iryo jambo yahise amuhobera asagwa n'ibyishimo, yo abura aho akwirwa, aramusingira aramuhobera, gusomana sinakubwira. Ese ngushimire nte Alan we? Utumye umutima wanjye wari uremerewe umererwa neza, ndumva nduhutse umutwaro w'urukundo wari umereye nabi kuva tukiri batoya, nari ndemerewe. Iteka iyo tutabaga turi kumwe sinagohekaga, ijoro ryose nararaga nkanuye nibaza ibibazo ntabashaga kubonera ibisubizo, none umbereye imfura nziza rukundo rwanjye. Kuri Alani na Giramata byari ibyishimo gusa, maze Alani atura Giramata aka gasigo kanogeye amatwi, iyumvire nawe agira ati: mvuga iki ndeka iki mukundwa, ko undutira iby'isi byose, wowe udasiba kungaragariza urukundo rusesuye, soko yo gususuruka kwanjye, uru rumuri rumurikira umutima wanjye, mu maso hawe hameze nk'izuba ryo ku gasusuruko kamwe gasusurutsa uwasuherewe. Si uko kubeshya si no gukabya, tutari kumwe ubu buzima sinabushobora, kuko Rurema yakundangiye ngo umbere ibyishimo bidashira by'umutima wanjye, nakweguriye ibihe byose, nasanze urusha abandi byinshi byiza, nguhitamo ngukunze urukundo rutanyeganyezwa ndetse rutagereranywa, nkundira ngukunde sinzigera nkubangikanye mu buzima bwanjye bwose. Maze ibyishimo si ukuzura mu maso yabo, mu mitima ntiwareba, basaga naho baririmba indirimbo nshya mu rukundo, barishima baranezererwa ndetse baranezererwa cyane. Ese uru rukundo rwa Alani na Giramata ruzaherera he? Ibigeragezo byari bibategereje se babashije kubicamo? Amaherezo y'Umutesi se yo ni ayahe cyangwa se azaba ayahe? Biracyaza, ntugacikwe n'igice cya kane cy'iyi nkuru ndende y'urukundo rwa Alani. Wibuke gukanda subscribe, ufungure inzogera, share, like ndetse na comment kugira ngo ubutaha tuzabane. Ndabakunda cyane, Imana ibamere umugisha. Ciao ciao.